ifatika Imana yangoresheje bigeze banzanira umuntu wafashwe na dayimoni. Dayimoni mukoraho rwose ndani byo kurebaho yahise akira pasiteri yarakize rwose harakiragenda n'amaguru ashima Imana kandi bamuzanye mu modoka. Ndani byo kurebaho reka da no gukoraho gusa gose guhamagara Imana. Nahamagaye Imana indimo ikora igitangaza wa muntu arahaguruka arazuka. Erike ko numva dasanzwe Imana yabishatse birakunda. Byagutwegeye kingari kugira ngo wirukane so daimoni mu muntu. Mbo no kuvuga ngo nafashe imbano yo kwizera yanjye nyihuza n'igitangaza Imana igomba kongoresha. Ndagije mukoraho gusa ni iminota itarenze 5. N'umubyeyi umwe twasenganaga wari ufite inda yari yaramuhezeho ayimana imyaka 6. Imana rwose inyurizamo ko mujyanira ubutumwa Imana iramukoresha ubu yarabyaye afite umwana. Icya kabiri hari n'undi mu papa umwe twasenganaga byaramucaze byarakomeye naho kuba afite ariko ndashima umwami Yesu ubu tuvugana afite imodoka afite inzu afite abana yari yarabuze urubyaro. Icyo ni igitangaza cy'Imana rero yakoze kandi Imana yacu nishimwe cyane. Nanjye ngurikije wenda ukuntu nasengaga ndi mu butayu narabuze umwana Imana ikavugana nanjye ko izamba umwana maze imyaka 4 ndabyara. Twongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amahoro y'Imana nabane nangwe cyane. Twongeye kugaruka kuri YouTube channel ndi Umukristo TV. Reka dusuhuza abantu muri mu Rwanda, mu mahanga, Amerika, Aziya, Burayi bwose aho murere hirya no hino, abantu mushobora kumva ururimi rwacu rw'ikinyarwanda. Reka tubashimire ku bantu mwamaze gukora subscribe, share na comment, abantu mukunda ibiganiro byacu. Reka tubashimire bivuye ku mutima, mumve ngo turabashimiye. Yemye badamu, yemye bagabo, yemye bakubo cyangwa se abasore, turabashimiye aho muherereye hirya no hino. Kwamaze gukanda subscribe no kuri turagushimiye cyane. Reka mvuge ngo umugisha ubane nawe, kandi nawe utarayikora yuhangane uyikore kugira ngo uze kuba mu bakunzi bacu tuzajya dusangira ijambo ry'Imana buri munsi. Imana irebane nangwe cyane. Reka nongere mbabwire ngo uko wakumva bimeze kose situation yose wakumva uhagazemo ndakubwira ko akiri ibyiringiro. Burya hari igihe umuntu arwara ukabona indwara yagutinzeho, hari igihe umuntu agira imanza ukabona imanza zabaye ibibazo, hari igihe umuntu agira ikigeragezo kikabasudire mugane wa muririmbyi, ariko ndakubwira ko ndamvura idahita niyo ku bwano yarahise. Ndakubwira ngo rero hari igitondo kimwe ibyo byose bizahanagurwaho, byamara kuvaho Imana ikakubwira ngo ngugarutseho bundi bushya. Ukomere rero umve ko Imana igukunda n'ubu uri kugeragezwa, si ibyaha byawe, si amafuti yawe. Humura humura humura, Imana iragukunda. Mu gitondo kimwe Imana zarema amashimwe mu buzima bwawe, mu muryango wawe. Inyuma ya kamera rero ni Pastor Rabani nguko mumumenyereye, ariko imbere ya kamera twabazaniye umukozi w'Imana. Umukozi w'Imana usizwe, umukozi w'Imana na Imana yagurukijemo iki gihe ngiki. Umukozi w'Imana ni mushya muri social media, ariko mbisemo kumubazanira kugira ngo imirimo akorera Imana imukoresha uburyo asengera abandi nawe agusengere. Waba mu Rwanda aho uhereye hirya no hino ku isi, ni umunyamasengesho Imana yamukoresheje byinshi, ni umunyembano, afite imbano nyinshi. Tumusabe abasuhuze ababwira amazina ye. Karibu umukozi w'Imana. Haleluya haleluya bwoko bw'Imana. Amazina y'umubiri nitwa Bagorwa n'ubusa Eric, iby'umwuka ni Mutambyi. Yego. Ni umugabo ndubatse, mfite umudamu n'abana 2 kandi turashima Imana. N'abana 2 b'abakobwa kandi basanase. Amen amen. Ati basanase. Imana ishimwe cyane rwose. Basanyanye na se hari kibazo bitwaye. Aya kubera ko umuntu aba yarabonye urubyaro bitinze, niyo mpamvu umuntu abavuga ko bagomba gusanase. Ni 2 b'abakobwa basanase. Basanase rwose. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Turakwishimiye umukozi w'Imana. Turakwishimiye cyane. Murakoze Imana ibaha umugisha cyane. Turakwishimiye rwose. Natwe turabishimiye. Usa neza, urakeye, gashati keza, mbega ndabona rwose amavuta y'Imana ari kugutemba. No kubera Imana urabona twaciye mu bintu byinshi cyane. Kuba twambaye neza rwose Imana yari yarabitubwiye. Twaciye mu butayu butandukanye, ariko tugumya twizera, tugagumya gusenga. Niyo mpamvu Imana ibidutije ubuzima bwo kwambara. Yego. Ati twaciye mu butayu.
niwo mufite ubuhamya ubuhamya ndabufite cyane, ubuhamya burahari. Ubuhamya ntabwo nshaka kwerekera muri sije y'ubuhamya yenda uzagaruka. Abakunzi bacu ubasangize ku buhamya bwawe kandi bizadufasha. Uyu munsi nagira ngo twiganire mu buzima busanzwe iby'Imana igukoresha, mirimo y'Imana muri wowe, dongo uko miki gihe uri kubona abakozi b'Imana. Ndagira ngo abiryo twiganiro ndanubwo turi butinda kiniganiro, ndagira ngo tubire abakozi bacu ndagwo turi butinde rwose. Gusa n'umukozi w'Imana arasizwe kandi yuzuye umwuka wera w'Imana. None mwere data Eric, karame wamaze kwibwira abakunzi bacu kuri ndi umukristo. Yego. Aka kanya uri ku kinyamakuru cyitwa Ndi Umukristo TV. Yego. Wiyumva ute kuba ivugabutumwa ryawe rigiye kurenga umudugudu, rigiye kurenga umurenge, rigiye kurenga akarere n'igihugu? Wiyumva ute? Ndishimye cyane uko Imana yajyaga imbwira ko nzajya kuri cano ngabona ari inzozi, ariko ndashima umwami Yesu ko uyu munsi Imana yabikoze. Ikintu rero nshaka kubwira abantu badukurikiranye, abazumva ibiganiro byacu bari hanze y'igihugu n'abari inyuma yacyo, ndashaka kubabwira ko ndahana Imana itakura umuntu. Ndishimye cyane pastor, ntago wabyumva. Amen. Dogwa ni isezerano risohoye. Ni isezerano risohoye rwose. Imana ishimwe cyane, Imana yari yarabivuze kera. Nukuri Imana ishimwe cyane kuba nanjye Imana ingoresheje isezerano rya Eric rikaba risohoye. Amen. Bundi nanjye bino bintu nabisengeye iminsi, ari iki gitondo kimwe mbona Imana ifunguye akaryango, mbona rwose uvuga butumwa ryanjye rirenze aho natekerezaga. Witegure rero, witegure kuba abakozi b'Imana bari hirya no hino. Nimuga abakozi b'Imana n'abakristo bagiye gukenera ibyo ufite. Eric, karame kuba ifunga ry'insengero riri muri iki gihe, abakristo bakaba bari kugwa, bakaba bavuye mu byizerwa. Aba bakristo niki wababwira? Nire jambo wabwira ryo gukomera ibihe byiringiro wabateramwo kugira ngo bongere bizera Imana? Ni ukuvuga ngo ibyiringiro natwerera abantu bari kurwa bavuye mu byizerwa dukoresheje ibyanditswe. Ritubwira igitabo kimwe cya Yakobo gice cya mbere murongo wa 26 haravuga ngo umuntu niyibwira ngo ni umunyadini ndagenga ururimi rwe, icyo gidini ry'uwo muntu rizaba ribaye imvabusa. Idini ryiza ritunganye imbere y'Imana data wa twese ngo ni ugusura imvubyi n'abapfakazi no mu mibabaro yabo, utirinda kutanduzwa n'iby'isi. Rero ntago ari insengero ahubwo ni amadini bafunze. Urusengero ruba mu mutima w'umuntu, buri umwe wese yakagombye gucunga urusengero ruba mu mutima we. Murakoze pastor, ndumva ari ibyo nabwira abakristo. Rwose pe muri make urusengero ni umutima wawe. Ni umutima wawe rwose. Dukurikiye hirya no hino ku isi umenye ko urusengero ni umutima wawe. Cyangwa tugaruke kuba hano mu Rwanda, yemye bakristo muri mu Rwanda insengero zabayenge naho zisigare yose usanga ari umuvundo, ari umubyigano, kwisanzura ndibikiriho indirimbo ni minota 3, gushimana amasegonda 30, kubyinira Imana kwa kundi kwayimbaza ugasanga rwose abantu bafashirwa bagiye mu marere. Ibyo ngibyo ni mu minota bitewe na misa nyinshi cyangwa se amateraniro menshi. Menya ko urusengero ruri mu mutima wawe. Nubwo tojya hari abateranira ukafata icyumba kiwawe ugapfuka mu gasenga, Imana izumva ibyo uri gusaba. Eric, urakoze cyane Imana igumugisha. Nguko nababwiye ngo afite imbano nyinshi. None Eric, karame, ngizihe imbano wasangiza ku bakunzi bacu kuri Ndi Umukristo wiyumvamo? Ngiye ebyiri cyangwa 3 nzi ko ufite nyinshi, ngewe ndakuzi, ariko hano hari abantu batakuzi bagiye kumva bwa mbere. Nizihe mbano wifitemo wiyumvamo nawe bwawe ukoremo ukavuga ngo Imana irangoresheje? Mbere na mbere icyo nabwira abakristo, imbano ya mbere niyumvamo ni y'urukundo pasiteri. Burya na Bibiliya avuga ngo udakunda mugenzi ndabakunda Imana. Iyo rero iyo mbano ndayigira rwose, yaba ari uciriritse cyangwa uri hejuru yanjye, iyo mbano yo ndayigira. Iya kabiri injya ngira ni impano y'ubuhanuzi, guhanurira abantu, kubabwira ibyabo Imana yaba yabincisheho ngababwira ibyo Imana yantumye. Iyo ni impano ya kabiri. Impano ya gatatu niyo kubwiriza, tusangira ijambo ry'Imana, buri umwe wese mwomora ibikomere, kabone ko nanjye ibikomere naciyemo nanjye Imana yabinyomoye, nanjye nkomora abandi ibikomere. Murakoze. N'izindi zose Imana ishatse ndazikoresha yabishatse. None Eric, mwizo mbano zose uvuze, nibihe waba warahanuye bigasohora nawe ukabibonesha amaso?
murakoze kandi Imana ibamugisha pastor na abantu benshi tujya tugenda duhura nabo batandukanye kabone ko hari n'umubyeyi umwe twasenganaga wari ufite inda yari yaramuhezeho ayimana imyaka 6 Imana rwose inyurizamo ko mujyanira ubutumwa Imana iramukoresha ubu yarabyaye afite umwana icya kabiri hari n'undi mu papa umwe twasenganaga byaramucaze byarakomeye ndaho kuba afite ariko ndashima umwami Yesu ubu tuvugana afite imodoka afite inzu afite abana yari yarabuze urubyaro icyo ni igitangaza cy'Imana rero yakoze kandi Imana yacu nishimwe cyane nanjye ngurikije wenda ukuntu nasengaga ndi mu butayu narabuze umwana Imana ikavugana nanjye ko izamba umwana maze imyaka 4 ndabyara ariko Imana yarabikoze ubu mfite abana babiri b'abakobwa murumva ko ndi gushima Imana ibyo rero ni bitangaza namaze imyaka 5 ndabyara imyaka 5 utegereje urubyaro yego Eric nukuri twari tubanye ariko ntabwo ibyo nari mbizi burya ni kwa kundi bajya ngo ngiye umbonye nguze yego cyangwa se ubonye ndi mwiraka ariko ndakuzaho nanyuze yego nanjye nakubonye ukuze rwose Eric ntabwo nazi ko waciye mu ikosi ry'imyaka 5 utegereje urubyaro yego ubwo nabwo nubuhamya mbe bakunzi bacu mu duteze amatwi hano kuri ndi umukristo niba umuntu yize yavuga ngo njewe namaze imyaka 5 ndegereje urubyaro Imana imba urubyaro bishavuga ngo ari kuvuga ubuhamya bufite ibihamya bifatika hano rero kuba dukurikiye iki yego nk'umuntu wategereje imyaka 5 hari abategereje imyaka 8 hari abafite 3 hari abageze muri 7 hari abageze muri 10 bitegure kugiye kubafasha iki cyangwa se nirihe banga wakoresheje mu gusenga kugira ngo Uwiteka gusubize ugere ku rwego rwo kubona umwana murakoze pasiteri najyaga njya gusenga Imana ikavuga ngo imbaye umwana ngabwira madamu gira kwizera izamuduha ariko byari byaramucanza atizera naye ngamuhingamo akantu ko kwizera ngavuga ati madamu tujye tugenda dusenge twizere Imana izakora ibitangaza rero hamwe no gusenga Imana yaramfashije imbereza umwana ariko twaragize imbano yo kwizera birasaba kwizera cyane birasaba kwizera kwizera akantu babwire bene data bategereje urubyaro cyangwa andi masezerano atarasohora biravuga ngo babanze bagire kwizera babanze bagire kwizera kwanze bumve ko Imana yababwiye kwizagikora kizasohora Imana ishimwe cyane yego Eric nibiye binunga bitatu Imana yabaragukoresheje Imana ikabigukoresha mu bantu bafite ibibazo ariko wasenga umuntu akaguha icyifuzo ugasenga ukabona Imana iragisubije nga bitatu Imana yagukoresheje icyambere Imana yangoresheje nuko hari abantu bari bafite ibibazo bikomeye cyane barabuze uko babigenza hamwe no gusenga tukaya tujya gusenga Imana ikora igitangaza muri bo ubu bameze neza rwose barashima umwami Yesu icya kabiri Imana yakoze nakubwiye pasiteri ko igitangaza kimeze utegisha kivuga izina igitangoro umuntu ndando umuvuga izina yego ngo narasenze Imana ikora ibi bifatika murako ifatika Imana yangoresheje bigeze banzanira umuntu wafashwe na dayimoni mukoraho rwose ndani ibyo kurebaho yahise akira pasiteri yarakize rwose harakiragenda n'amaguru ashima Imana kandi bamuzanye mu modoka ndani byo kurebaho reka da gukoraho gusa gose guhamagara Imana nahamagaye Imana indimo ikora igitangaza wa muntu arahaguruka arazuka Eric ko numva dasanzwe Imana yabishatse birakunda byagutwegeye kingari kugira ngo wirukane so daimoni mu muntu no ukuvuga ngo nafashe imbano yo kwizera yanjye nyihuza n'igitangaza Imana igomba kungoresha ndagije amukoraho gusa ni iminota itarenze 5 byahise bikunda umuntu arahaguruka yigenza n'amaguru icyo ni cyambere ko barukanye daimoni zari zaremeje umuntu agagaruka akongera akaba muzima icya kabiri Imana yangoresheje ari umumama wari uri mu banke amafaranga yarabuze ubwishyu uyu mumama araza kundeba bari bamusharinze aza kundeba turasengana ndamubwira ngo duhuze kwizera kwanjye nuko wowe bihure twarasenze Imana ikora igitangaza arishyura banki ubu yarishyuye icyo ni igitangaza cya kabiri rwose Imana yakoze bari banakoza guteza byashyushye ideni ryamugeze ahantu rwose muhuye murasengana murakominika urapfukana arapfukama umuyingingira Imana yishyuye ideni yarishyuye Imana ishimwe cyane icyo ni icya kabiri tugeze ku cya gatatu yego
icya gatatu pasiteri, ibitangaza by'Imana ingoresha ni byinshi cyane, waba ubabaye waba ushavuye ukansanga turasenga birakunda. Ntabwo wabiteguye uko ngutumiye utabiteguye kandi nawe mbamaga bavuga ati pasta ndashaka kusangiza abakozi bawe kuby'Imana igidukoresha, ntabwo nakubwiye ngo turaganira kuri bino yego kugira ngo ndizo wabiteguye, ariko nubundi ibikurimo bikurimo burya ingiki kurimo ndaho kijya kigendera muri wowe, kiba kiri muri wowe. Niyo mpamvu reka kukubaza bino ndabiguteguje ngo uryandike nuko nzi ko bikurimo. Kuba rero kukubaza ni ibyinshi Imana gukoresha, hari n'ibyo utakibuka, ariko ngenda kwibareje bitatu. icya gatatu pasiteri rero murakoze, gusa Imana ibaha umugisha. Nubwo njyana ndabiteguye, ariko ejo pasiteri, ejo nahuye n'umumama yari afite uburwayi bukomeye cyane bwo mu nda, yari yarivuje ndatageze ari kwivuza, ariko ndagutangariza itangazo, ejo dusengana namusengeye, yari yaje arimo bamufashe bamurandase, arangije umumama ataha ari kwigenza. Cyo ni igitangaza cya gatatu rwose, ni byinshi cyane. Icyo uvuze ni icyejo, ni icyejo, oya ni icyejo. Niko muri umuvuta amashya mukozi w'Imana. Imana ikomeze gutindana nawe, kwambika imbaraga. Ubundi isi ni ngamwe ikeneye, yego isi ikeneye ngamwe. Witegure rero, afite ibibazo hirya no hino ku isi ni benshi, witegure kandi tubahereza itangaza abakunzi bacu. Niyo dusoza umukozi w'Imana arabahereza akanomero kugira ngo umukenera gusengana nawe amuhamagare basengane, kandi ndabizi muzatabarwa, uzagaruka uri guturira ituro ry'ishimwe, ndabizi uzaritura. Uyu ni umukozi w'Imana nguko nababwiye, ntabwo njya nduragura abakozi b'Imana, benshi baba nabishaka, ariko ngiye gikaka ryango ngaka kuba gatuti. Ariko uyu we kuba muzanye ku iki kinyamakuru nuko tumwizeye, impano ze zirakora, Imana ikorera muri we. Ni umugabo warinze ubuhamya, bundi kizabe ariko umuntu warinze ubuhamya nakandaba yamaye ku rutoki kabereki ako kantu rwose, kano kantu kaba kakwereka umugabo arinze ubuhamya, wavuze ngo sinzishingira, sinzaca mu nzira z'umwijima, pasiteri azambesha umugisha, mbaranira ubuhamya bw'itorero. Uyu rero ari mu bantu barinze ubuhamya bwiwe, kandi yubaka n'ubuhamya bw'itorero, yanga gukoza Imana isoni, sadeba kubyara bimurimo. Erike turabashimiye cyane, murakoze turabashimiye cyane. Muri iki gihe abahanuzi bari kugwa, abapastori bari kugwa, abaririmbyi bari gusubira ku nzoga. N'iki gihe niki wahereza, nizihe nama wahereza abantu ngabo bari gusubira inyuma? Murakoze pasiteri, n'inama nahereza abo bantu bari gusubira inyuma, urugero nditangiraho urugero. Twese turi abakozi b'Imana, ariko iyo Imana yakubwiye ngo nzakugirira neza, ntabwo Imana ibizagukoza isoni. Kabone ko nganjye nazanye umudamu, nakubwiye ko twamaze imyaka 5 tutabyara, ariko nari mfite n'ikindi kigeragezo gikomeye cyo kubura ubujyamu bwo kuryamaho. Ariko soko ndasengaga Imana pasiteri, narasengaga Imana ivugana nanjye, Imana itindana nanjye, yewe ndinda ubuhamya. Yego ndubona kurya, yego waranaga mu kirere, ubwo ni ku gikarito najyamaga. Urabyumva? Yego ariko pasiteri narinze ubuhamya bwanjye, ndinda no ku Imana yavuganye nanjye. Rero ikintu nabwira abo bantu bari gusubira inyuma cyangwa bakarwa, ndababwira ngo nibagomeze kwizera uwo Imana yahamagaye, ifite ukundi mutunga. Kandi ntagakorwa n'isoni rwose. Ndinginga abashumba, ndinginga abo bahanuzi kugira ngo babe mu by'Imana cyane, kubera ko Bibiliya tuyisomye iratubwiye ngo nta muntu wakoreye Imana uzikorera amaboko. Murakoze. Ndakora Imana uzikorera amaboko. Ati umugabo muzima naryamye ku ikarito rwose, Imana n'umudamu tubaburyamo dufite. Ariko turashimira Imana ko uyu munsi ufite aburyamye. Uyu munsi rwose mfite matere meze neza, mba mu nzu meze neza. Uyu munsi murabona ko nambaye n'agashati keza, kandi nakoreye Imana nambaye ubusa, ngendesha ibirenge, ariko ubu meze neza. Murabona ko nakoze na mariage. Imana ishimwe, yarabikoze rwose. Imana ntihabwe icyubahiro. Amen. Mariage wayikoze nyuma cyangwa mwakoze mariage mukira abasore n'abakobwa? Kubera ubuzima rero imbaye mu mariage nayikoze nyuma. Yego. Ariko ndacho warahatanye buriya hari nabibwira ngo murabikora imyaka 15 imirongo igashira
bikabananira ariko we kuba rwose warashoboye kubikora ni ukuri no kuba kure yanjye mba ngukoze mu biganza. Amen. Warakoze cyane kandi wagize neza bino bibera abakunzi bacu urugero rwiza kuko wenda ushobora guponyokwa bikaba gutyo mukishingira aricyo mutekerejeho nyuma y'igihe gito mugasanga abashumba mugasezerana bakabahesha umugisha mukamikana impeta burya biba byiza cyane. Eric rero uri mu bantu Imana izagirira neza, uri mu bantu Imana izagirira neza, uri mu bantu Imana izakoresha kandi urabyatangiye watutumbye ndakundi inyenyeri yawe yatsi ngibyo bimenye biganza byawe. Imana igiye kongera kubikoresha ibindi bitangaza yari yarabikoresheje ariko ubu imbaraga z'Imana zigiye kwiyongera kuri wowe. Amen. Imana ishimwe cyane. Reka tugusabe utugezeho ijambo ry'Imana. Hano dukunda ibiganiro bibi by'ijambo ry'Imana n'imirimo Imana iba yarakoze ariko noneho tugasoreza ku ijambo ry'Imana tugashyira n'umwanya mwiza wo gusengera abakunzi bacu. Nakubonye nago profise burara abantu mfite nikoreye imitwaro no kumusararo narindiyo nabagizamukanye muri agenda ariko uyu munsi uratubwira ijambo ry'Imana umvasha no gusengera abakunzi banjye kuri ndi umukristo n'abandi bose bazatwumva umvashe kubasengera kandi witegure kujya usengera abantu b'Imana bazaguhamagara. Hari abantu bajya bakuraho telefone kugira ngo abantu batabashaka uje hano ngufashe abana b'Imana turi kugendana. Amen. Ushyiraho telefone kugira ngo bazajye bakubona ubafashe kuko nasomye irambwira ngo ababiri baruta umwe, ababiri baruta umwe. Hari abantu bajya bagira imyizere ateho nawe Imana ngo mwenda ukingirije ahera ngo watabutsemo kabiri ngo buri wese yigerereyo. Niba buri wese yarakwigererayo ariko Imana igashyiraho amateraniro, Imana ikavuga ngo babiri cyangwa batatu niba wose umutima wo kunshaka nzaba hagati muri bo nicyo bazasaba bazagihabwa. Yaba yarabishyiriyeho iki? Iteka ryose ababiri baruta umwe. Iyo babiri bagendanye ndibananirwa barakomezanya, iyo batatu bagendanye barakomezanya. Niba ukavuga ngo umuntu yanesha umwe ariko ndiyanesha babiri. Hari igihe mba ni mu ndege nge ukanzamura. Eric singiye kubisha n'abandi makozi Imana mu dutse z'amatwi hano. Umunsi nateye agatambwe n'igihe nabonye abantu bansengera. Umunsi nateye agatambwe n'igihe naretse kwizirikana ngewe ubwanje ngira abandi nzirikana mu isengesho ndabazamura baranzamura tugera naho tugeze uyu munsi. Imana nihabwe icyubahiro. Witegurire gusengera abana b'iki b'Imana bari guhamagare kuri ndi umukristo. Reka ngwakire mu kanya cy'ijambo ry'Imana. Murakoze Imana ibahe umugisha. Mbere yuko dutangira ijambo ry'Imana reka twiragize Imana. Turagushimye Uwiteka Nyagasani Imana ishobora byose, kuri Imana yumva gusenga izina ryawe ryera ryubahwe. Turavuze gutsinda no gukomera kwawe lante de saini meni de sika era de kide perie de vaya. Ndasenze mu izina rya Yesu rifite imbaraga. Ndabohoza abantu bagiye kumva ijambo ryawe. Ndabohoza abantu barwaye, abantu bari mu bibazo, abantu bari mu mabanki, abantu bahuye n'ibibazo bikomeye. Arabari ko hanze y'igihugu, abari inyuma y'igihugu bose ndasenze cyane mu izina rya Yesu kugira ngo buri umwe wese uri bwumve ijambo nirice mu gutwi ngo rihuke mukunda ahubwo rishinge imizi mu mitima ye kandi rigere ku cyo yifuza. Izina ryawe ryera ryubahwe. Urakoze kuri Imana ibyumvisha ubane natwe mu ijambo mu izina rya Yesu. Amen. Pastor murakoze Imana ize kubambera umugisha. Manje kugushimira wowe ongejeje kuri ikoranabuhanga. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi ujya pasteri hari amagambo 7 Yesu yavugiye ku musaraba ariko hari amagambo 3 njya ngunda gukoresha. Yavuze ijambo rya mbere aravuga ngo dato bababarire kubera ko ibyo bakora batabizi. Ubwo niho bari kumutera icumu. Ijambo rya kabiri Yesu yakoresheje yarabambamwe hamwe n'ibisambo bibiri. Arangije ibi bisambo bibiri ngikibumoso kibwira ikiburyo kiramubwira ngo wowe niba uri umwana w'Imana ikure kuri uyu musaraba. Ubwo cyabwiraga Yesu kikavuga niba uri umwana w'Imana koko twumva kuri umwana w'Imana ikure kuri uyu musaraba wikize natwe dukize. Ngikiburyo kiramwitegereza kirakebuka kiramureba kiramubwiraga ariko wowe dutinye n'ahantu uri dutinye no kuba dubamenye n'umwami Imana kibura natwe turazira ibyo twakoze. Ariko uyu we arazira iki? Arangije aravuga ngo mwami nugera mu bwami bw'ijuru uzanyibuke.
Yesu aramubwira ijambo rikomeye, aramubwira ngo uyu munsi turi bubane muri paradiso. Uyu munsi ntabwo yamubwiye ejo, yaramubwiye ngo uyu munsi pasiteri. Ijya gatatu yamubwiye njya ngunda, yaramubwiye ngo birarangiye, yaravuze ngo birarangiye. Ubwo ni ukuvuga ngo ayo ni amagambo njya ngunda gukoresha ku bana ba Kristo, wihangane nta cyaha Imana itababarira na kimwe. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana rero. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi tugiye kurisoma, kandi buri umwe wese rize kumufasha kandi rize kugira naho rimukura, izina ryera ryayo rishimwe kandi rihabwe icyubahiro. Turayisanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ibice 5 umurongo wa 5. Yohana aravuga ngo hariho umuntu wari ufite indwara yimaranye imyaka 38. Yesu amubonye aryamye amenya yuko amaze igihe kirekire arwaye, aramubaza ati mbese urashaka gukira? Umurwayi aramusubiza ati databuja simfite umuntu njugunya mu kidendezi, iyo amazi yihindurije ngiza unananga kumanukamo. Yesu aramubwira ati byuka wikorere uburiri bwawe ugende. Amena amena amena. Haleluya haleluya. Irindi jambo ry'uyu munsi turarisanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Ntabwo turi butinde, ibyakozwe n'intumwa ibice 28. Turasoma ku murongo wa 6. Ibyakozwe n'intumwa ibice 28 umurongo wa 6, twumve ikimana iri kuvugana natwe mu ijambo ry'Imana. Muze gutega amatwi mwumve icyo Mwuka Wera avuganye natwe mu ijambo ryayo, izina ry'Imana rishimwe. Ibyakozwe n'intumwa ibice 28 umurongo wa 6 niho turasoreza, twumve icyo Umwami Imana avuganye natwe. Haravuga ngo 28 umurongo wa 6, haravuga ngo babandi bategereza yuko ari bubyimbe cyangwa ari bupfe akindutse, ariko bamaze umwanya munini bakibitegereje babona ntacyo abaye, barahindura bati ni Imana. Mwakira ijambo ry'Imana. Imana ishimwe. Iri ni ijambo ry'Imana dusomye mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ibice 5 umurongo wa 5. Twongera dusoma ibyakozwe n'intumwa ibice 28 umurongo wa 6. No kuvuga ngo pasiteri cyangwa se abantu badukurikiye, uyu murwayi ngo yageze ku kidendezi yarari kera cyane. Rero imiryango igera mugwaza irananirwa, abantu baramurwaza barananirwa, bashumba bo basenganye bose barananirwa. Ariko uyu murwayi imvura yaramunyagiraga, abantu bose baramucagaho bakigendera, nabo basenganye bose bari baramuhaye akato. N'umurwaza wamurwaje byageze igihe cy'amurambirwa. Haleluya haleluya. Ngo nuko uyu murwayi ararira cyane kubera ko nda muntu wabashaga kumujugunya mu kidendezi. Hari ikintu hamwe kino ngomba kukubwiraho hamwe. Uyu murwayi yategerezaga uburyo iki abona support yo kumusapotinga kugira ngo abone umuntu umujugunya mu mazi, ariko abantu bari baramuhaye akato pasiteri. None igihe kigeze ngo nuko Yesu arahagera, ngo bacunganaga nuko marayika w'Umwami Imana amanuka muri cya kidendezi, ngo bose wagiraga umurwaza agahita amujugunya mu kidendezi agahita akira. Ariko we nta bushobozi yari afite. Ariko Yesu ahageze ntago yababajwe na ya myaka amaze mu kibazo, yaramubwiye ngo ikorere uburiri bwawe uyigendere. Ubwo intego y'ijambo ryanjye ry'uyu munsi nijye gukubwira ngo igihe cyose umaze mu kibazo, Imana ivuganye nanjye yuko wikorera uburiri bwawe ukigendera. Waba ufite ibibazo by'uburwayi, waba ufite ibibazo by'amadeni, waba warabuze aho kuba, waba warabuze agaciro mu muryango, waba warabuze urubyaro, Imana nagine itangajwe n'ikibazo mazemo igihe. Ahubwo Imana ishaka kugira ngo yizere, numara kwizera wowe wikorera uburiri bwawe. Rero ngo Yesu yageze kuri uyu murwayi aramukiza, ariko ugeze hepfo yarabitubwiye kuri 48 aratubwira ngo ni umugore. Aramubwira ngo umugore ubabariwe ibyaha byawe ndukongera gukora icyaho kundi. Pasiteri Yesu abihuhu aravuga ngo ni umugore, ariko abantu bari bazi ko ari umurwayi. Mujye musoma Bibiliya neza kugira ngo mwumve ijambo ry'Imana. Yesu rero yaramusanze, arangije kwa musanga uyu murwayi we yahise amwataka. Aramubwira ngo mwigishe, reba amaze imyaka 38, reba amaze igihe kirekire cyane ndi kwiki kidendezi, ndawa ndebanye imbabazi. Ariko Yesu ahageze aramubwira ngo ikorere uburiri bwawe wigende. Ubwo password y'ijambo ni ukwikorera uburiri. Haleluya. Mu kibazo cyose waba uri nacyo cyose ni ukwikorera uburiri bwawe ukigendera. Nubwo ukubona ko bicitsugeze kuri zero, Imana data wa twese wo mu ijuru ivuganye
ndagusabye nanjye yuko aho waba uri hose wikorera uburiri bwawe ukitahira. Irindi jambo ry'Imana ryatubwiye ngo babandi bategereza yuko ari uri bubyimbe, yuko uri bupfu kindutse, ngo ariko bamaze umwanya reje ngo babonye ntacyo ubaye, barahindura bati niki. Abantu bari babonye yuko usebye, pasiteri bari babonye ko usebye, ariko Imana data wa twese wo mu ijuru. Murabona, haleluya haleluya, turashima umwami Yesu. Ndajamba Imana ivuga ngo rihere, nanjye yari yaransezeranyije irambwira ngo uzagera kuri camuno. Niba nabonaga ari ng'inzozi ngabona ari ibintu bikomeye, ariko ndabohora abantu bari hirya y'igihugu, abari hanze y'igihugu. Ndababwira ngo mu kibazo cyose waba ufitemo, mu kibazo cyose waba wabuze umurwayi wo kukujugunya mu kidendezi, Imana data wa twese iraje kunyugujunya mu kidendezi. Aba bantu rero bari bazi yuko uyu murwayi azahapfira. Iri jambo ry'Imana dusome byakozwe n'Intumwa 28:6 bari bazi kazapfira ku kidendezi, ariko Yesu ahageze aramubwira ngo ikorere uburiri bwawe. Nevo era de sign menide, aramubwira ngo ikorere uburiri bwawe nurangiza wigendere. Nda kindi yamubwiye, yaramubwiye ngo ikorere uburiri. Ndago yitaye ku myaka maze, ndago yitaye kuba by'abashumba yasenganye nabo, ahubwo yaramubwiye ngo ikorere uburiri bwawe wigendere. Umugabo urukunyumva, umugore urukunyumva, mukobwa urukunyumva, musore uzumva ikiganiro cyanjye, ndaguza ni ijambo rikubwira ngo mu gihe cyose waba umaze mu kibazo, Imana ivuganye nawe ko wikorera uburiri bwawe ukigendera. Hari irindi jambo ry'Imana njya ngunda, pasiteri, hari abantu babiri banze kwakira imbabazi z'Imana muri Bibiliya. Aba bantu babiri ni bande? Umugabo umwe yitwa Kayini. Kayini akimara kwica murumuna wa Abeli, ngo Uwiteka yaramusanze aramubwira ngo Gahini, ukoze ibiki? Uwiteka yagiraga kugira ngo Gahini amubwire ati byibuze mbabarira ngo zicyaha gikomeye, ariko ayikomeraho. Amaze kwikomeraho bituma Imana imugira igicabuke, ubwo yihagazeho. Bene data, reka kwihagararaho, zana ibibyimba byawe kugira ngo nawe Imana ikubwire ngo ikorere uburiri bwawe wigendere. Undi mugabo wa kabiri ni umugabo umwe witwa Adamu. Adamu bujya iyo dusomye bira pasiteri itubwira buryo ki, haleluya abakristo, iyo dusomye Bibiliya itubwira buryo ki mu bantu bose babayeho ku isi umuntu wavuganye n'Imana akayibona n'amaso ni umugabo witwa Adamu. Ngo Imana yamusuraga muri Edeni, nuko igihe kigeze ngo noneho ngo Imana iraza. Imana imaze kuza ngira muhamagara ngo Adamu, Adamu urihe? Ngo Adamu asubiza Uwiteka aramubwira ngo mwami, numvisha imirindi yawe bindera kwihisha. Imana yashaka byibuze ko Adamu azabwira Uwiteka ngo cyagiti wambujije, cyagiti wambujije nakiriyeho, ariko yikomeraho yanga kwakira imbabazi z'Imana. Pasiteri n'abandi badukurikiranye, njaka kubabwira ngo iyo uyu mugabo Adamu avuga ngo data mbabarira, Imana iba yaramubabariye, ariko ngo arangije ngo Imana yanga kugenda, iravuga ngo reka mpamagare n'umufasha we namuhaye. Ngirangije ngituma kuri Eva, ngiramuhamagara ngo Eva wowe uri he? Aramubwira ngo nanjye numvisha imirindi yawe ndiruka. Arangije ngo Eva arazaza imbere y'Imana, ngo nuko Uwiteka aramubaza ngo none Eva nukubera iki wemeye ukajya kwa kiragiti? Eva asubiza umwami Imana aramubwira ngo dore ya nzoka waremye niyo yagize ute, niyo yanyoheje kugira ngo njye kwa kiragiti. Ubwo imbabazi z'Imana bazirase gutyo. Rero bishatse kuvuga iki? Ni wakira imbabazi z'Imana, Imana izabana nawe. Iri jambo ryayo nijye kukubwira ngo babandi bagitegereje yuko uri bukogwe y'isoni ze yakoze bikomeye. Ni ukuri ndishimye cyane, kandi n'abantu mwese mufite ikibazo mwihangane, Imana izagira ute, izabana namwe. Iri jambo ry'Imana rero riratubwiye ngo babandi bagitegereje yuko uri bupfe, bagitegereje yuko uri bubyimbe, ariko bamaze umwanya munini bakibitegereje ngo babonye ntacyo baye. Pasiteri ni wenda hera kubara kare turi kurebana, babonye ntacyo baye barahindura bati niki? Ni Imana. Ubwo babandi bose bagiye kongera kugarukira Imana iguha inshuti nzima, Imana iguha inshuti nzima, Imana yongera ibane nawe. Nevo era de gre. Kandi data wa twese abantu bose badukurikiye ndabasabya kugira ngo umuntu wese uri bwumve kino kiganiro Imana yitimubwira ngo ikorere uburiri bwawe. Ubwo password cyangwa se indego y'ijambo ni kwikorera uburiri bwawe warangiza ukigendera. Iri niryo jambo ry'Imana Imana yari yampaye. Reka dusenge dusengera abababaye bafite ibibazo, kandi mufite kwizera, kandi muzane kwizera kwanyu n'ukwanjye tuguhuze kugira ngo duhamagare Imana ishobora byose. Imana ishimwe cyane rero. Imana ni umutabazi wacu, kandi ndawa yizeye uzikorera amaboko. Nimuhumura abafite inzara ndabahumurije yuko Imana ifite ibiryo, Imana iragabura, kandi Imana izabana namwe. Turagushimye Uwiteka Nyagasani, Imana ishobora byose.
turavuze gutsinda no gukomera kwawe izina ryawe ryera ryubahwe uri Imana yumva gusenga uri data wa twese mwiza haleluya haleluya ndasenze cyane ndasengera imipaka hirya y'ibihugu ndasengera igihugu cy'u Rwanda ndasengera hirya yabyo ndasengera Amerika uziya aho bazatwumva bose buri umwe wese azabona ikimenyetso cy'ubutwari nenevo elade sayini meni dekide mu izina rya Yesu rifite imbaraga urakoze kuri Imana ishoboye byose ndasenze uvuganye natwe ijambo ryawe uratubwiye ngo nitwikorere uburiri bwacu uratubwiye ngo imyaka 38 yarari myinshi cyane turi ku kidendezi ariko uvuganye natwe ngo uhanganye n'ikibazo yemwe abari mu bicuku Uwiteka Imana avuganye namwe yuko Imana igiye kubashyira mu gitondo ugiye kubona igitondo kizima warakoze biranga warashakishije biranga abantu baravuze ngo ntago uzashaka ariko uyu munsi wa none ndasenze cyane ngo Imana iguze n'umugisha kandi imbabazi zayo zongere zikomeho aho wacumiye hose Imana ikubabarire nevo ela de grere perie divine lante de sainime kandi Uwiteka Imana avuganye nanjye ngo nimuhumure Imana izakora ibikomeye data wa twese arambwiye ngo abafite ibikomere by'ibitsika mutima bamaranye igihe ibikomere by'ibirarane hari igikomere ugira ndubwira imiryango ndubwira umugabo mwashakanye ndubwira umudamu mubana iki gikomere Imana irakikomeye mu izina rya Yesu irambwiye ngo nimwakire kubaho mu izina rya Yesu amen murakoze amen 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 reka ngusabe Haleluya. Rete vode statoke ela de saini meni deseka ela de kia perie de vai. Rakoze. Kangusabe rwose. Hari umumama urwaye diabete. Ntabwo tumuvuse hano. Nyemerera. Niba dupfukama. Niba tugira uko tubigenza. Ariko irisengesho turi muhe. Yego. Yaba rero dusanzwe tuvugana. Yaba ari nawe ugiye kutwumva bwa mbere tugiye gusengera iyi ndwara ya diabete iyi ndwara y'imivuduko tugiye kuyisengera nyuma yaho umukozi w'Imana turamwaka nimero ye ayibahe musongera muvugane niba uzashima ko mwakomeza kujya musengana uzamuhamagara karibu n'iryo sengesho n'uburyo by'iminota 2 bizaba ari hagije murakoze pasiteri ijambo ry'Imana twize uyu munsi nijye kutubwira ngo umaze igihe kirekire cyane mu kibazo ariko umwami Imana akugezeho arakubwiye ngo ikorere uburiri bwawe wigendere haleluya haleluya umuntu wese waba urwaye diabete yaba arwaye imivuduko yaba arwaye n'izindi ndwara izo ndwara Imana yaduhaye ubushobozi bwo kuzikiza kandi ni ukuri ndabyizeye buri umwe wese uri bwumve iki kiganiro yaba afite ikibazo yaba afite uburwayi wowe urwaye urakora kunda yawe cyangwa se ukore ku burwayi urwaye wowe wize ngiye kuzamura isengesho ryo kugukiza mu izina rya Yesu ubundi icyambere ni ukwizera ni wizera urakira mu izina rya Yesu wowe urafata ikiganza cyawe ufata hano urwaye nurangiza gufata hano urwaye ubundi nanjye naturisengesho ngusengera mu izina rya Yesu amen Mana y'imbaraga uri Imana ishoboye byose uri data wa twese mwiza uri umukozi w'umuhanga uri Imana twitayeho haleluya haleluya ndasenze mu izina rya Yesu kuboko kwera kongera kuganze neza y'Imana niganze ndasenze mu izina rya Yesu ndabohoza ababyeyi ndabohoza abarwayi ndabohoza abagwaye diabete ndabohoza abagwaye mu nda ndabohoza abagwaye imigongo ndabohoza abagwaye amaguru hereye umusonone ndabohoza abari mu bitaro ndabohoza abari hirya no hino perie de valante desa n'izina Yesu ndasenze haleluya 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 uyu musono nukora igitangaza ndabohoza ubwoko bwawe ndabohoza intambara ndabohoza ubugwaye ndabohoza umukene ndabohoza Imana ndabohoza ibibazo ndabohoza ibibazo ndabohoza ibibazo ndabohoza ibibazo yewe waburwaye we ndagwavuganye n'Imana izina rya Yesu uyu musonone yawe ndabwira umufilisitiya wadiranye ingota n'icumu bona agacumu ariko nyinguteye mu izina ry'Uwiteka Mana nyiringabo basuzuguye uyu muso Uwiteka ari bukungabize bamwice mu cigihanga mu izina rya Yesu ndasenze babana bawe bahinduke Dawidi buyabubatsi banze iyo ryabaye rikomeze imfuruka uyu muso none nenevo elade sanevo ya sedeki de perie deva urakoze Uwiteka nyagasani rante de saini meni deva ini meni deva toke elade saini meni de kide Uwiteka Imana
Mana bohora ubwoko bwawe urakoze kuvuganye nabo ngo urabatabaye urakoze kuvuganye nabo ngo urabakirije urambye ngo nibakira igitangaza kivugira buri mwe wese kucyo kibazo urakoze kumutabaye nevo elade sayini meni deva kandi uvuganye nanjye yuko hari ibyo babanzi babacukuriye ngo bazabigwemo ariko ereye umusonone urakoze ibyo byo kubisibye urambye ngo nibakire kubaho aho buri wese ari ngo yizere hari igitangaza Imana yakiye uyu mwaka utarashira Imana iratabaye nevo elade gere periye de sanevo ya sedekide urakoze Uwiteka turagushimye ko ushoboye byose kumyitindane nabo kandi ubambike imbaraga kandi buri mwe wese yakira igitangaza cyo gukira mu izina rya Yesu amen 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 urakoze cyane mwana w'Imana kandi mukozi w'Imana Imana ikomeze gutendana nawe bene data muduteze amatwi turabashimiye ko mwagendanye natwe kandi uhabwisha niba wakurikiye video yose ukaba usozanije natwe no kuri ni wakira umugisha mukozi w'Imana tugusabe gutangira nimero kugira ngo abazagukenera muzavugane murakoze ubundi izina ry'abantu bakunda kumpamagara ni Mutambyi nimero yanjye ni 078 04 26 98 karindwi 078 04 26 98 karindwi murakoze ndekereza ko iyo nomero iboneka kuri WhatsApp yego kugira ngo abantu bari hanze bazakubone byoroshye yego sawa Imana igumugisha sawa murakoze namwe Imana ibahumugisha kandi tugumye twizere rwose Imana izakora ibikomeye murakoze turabashimiye mukore subscribe ikiganiro gisangiza inshuti yawe umvishe kigufashije kandi comment abari nziza muduhe ibitekerezo aho bitameze neza mutubyire ngo hano mwahakosora gutya dongo dukeneye inama zanyu mu buzima bwa buri munsi kandi abashimiye kubye inama zanyu niteguye kwakira kandi nziza mugiye kuduhereza Imana ibaha umugisha.